Bonjour, bonjour à tous. Nous sommes heureux de vous accueillir à nouveau sur notre émission C'est mon histoire. Voilà, C'est mon histoire est une émission présentée par le ministère Femmes Visionnaires. Donc, nous sommes là encore aujourd'hui où nous avons un sujet très, très intéressant à partager avec vous. Et je vais donc inviter Angélique à présenter le sujet d'aujourd'hui. Angélique? Twongeye kubashimira kuri mu kiganiro cyacu cya Femme Visionnaire. Muratwihanganira turavuga mu ndimi ebyiri, bitewe n'uko mu biganiro twakoze ubushize, hari abadusabye ko tuzajya dushyiramo n'ikinyarwanda cyinshi, tukavangamo n'igifaransa kubera ko hari abandi borohera gukurikira ikiganiro mu gifaransa. Uyu munsi twabateguriye ikiganiro cy'umumama ushobora kwisanga ari kurera abana wenyine, yaba ari mu rushako cyangwa yarabyariye mu rugo. Noneho muri urwo rugendo rwo kuva mu kurera abana wenyine agashaka umugabo cyangwa umutware, hari ibintu byinshi agenda ahura nabyo, by'inzitizi ahura nabyo. Ibyo rero nibyo tugiye kurebera hamwe nk'abamama, turebere hamwe, turebe n'uburyo abantu bashobora kubyitwaramo bageze muri icyo kibazo. Turi kumwe rero na mama Pasteur Barbara Senzeyi, turi kumwe na Karine Gakwaya. Bonjour. Bonjour, ça va, tu vas bien? Ça va bien, merci. Très bien. Dushobora gukomeza. Voilà, donc nous allons parler sur un sujet qui est quand même assez important. Comme elle a dit, Angélique, comment se reconstruire. Et voilà, et pour aujourd'hui, nous avons la sœur Karine qui est passée par là, et donc raison pour laquelle elle est avec nous aujourd'hui. J'aimerais lire un petit verset que j'ai lu ce matin. J'ai trouvé très intéressant. C'est dans Luc 21, le chapitre 21, donc le verset 13 à 14. Je vais lire. Il dit, ces choses arrivent pour vous donner l'occasion d'apporter un témoignage. Donc, quand vous lisez l'histoire, donc on parle de plusieurs choses, on parle des disciples qui se sont fait arrêter. Bref, pour dire que chaque situation, qu'elle soit aussi compliquée qu'elle peut être, c'est une raison pour témoigner de la grandeur de Dieu. Donc, Dieu nous accorde des situations pour témoigner de sa grandeur. Et donc, je bénis le Seigneur parce que même si tu es une femme, une maman célibataire et que tu te poses des questions, il y a un but. Et aujourd'hui, nous avons des preuves vivantes qui témoignent de la grandeur de Dieu, comment Dieu les a tirés de cette situation, comment Dieu change les situations, parce qu'il n'y a que Dieu qui est le même. Ta situation ne va pas rester la même, parce qu'il n'y a que Dieu qui est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Donc, je vais t'inviter, Karine, qui a une histoire intéressante. Si tu veux bien déjà nous rappeler un petit peu ton histoire. Je suppose que tu as pas mal de vidéos sur YouTube qui racontent tout ton témoignage. Donc, ceux qui veulent écouter son témoignage en entièreté, tu peux trouver son nom, hein, donc Karine Gakwaya sur YouTube. Et donc, tu écouteras son témoignage. Mais un petit résumé, ça nous fera du bien, un petit résumé. Donc voilà, je t'en prie. Merci beaucoup. Nk'uko mumaze kubivuga amazina yanjye ni Karine Gakwaya. Sinjya ntinya kuvuga imyaka yanjye kubera ko nk'uko bivuze tout cela arrive pour un témoignage. J'ai 43 ans. Nkaba ndi umumama w'abana batatu, nkaba ndi mariée depuis 10 ans. Umwana wanjye mukuru akaba afite imyaka 19. Nkaba nk'uko twabivuze uyu munsi twaje kuganira kuri icyo kintu cyo kuba umuntu yakwibana wenyine, akaba ari umumama célibataire. Urwo rugendo rwanjye uko rwangendekeye ari byo twaje kuganira uyu munsi. Umwana wanjye ufite imyaka 19 namubyaye mfite 23 ans. Mubyarira hano mu Bubiligi, nkaba nari naragize inaha ngaha mfite imyaka 16 muri 1996 nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda, kandi nkaba nari narapfusha ababyeyi banjye muri iyo jenoside. Rero ubuzima bwani Burayi wenyine nta babyeyi, narokokanye na murumuna wanjye umwe, ariwe twabanaga muri buno buzima bw'inaha. Nisanze ntwise. Kuri njyewe d'abord au départ ntago navuga ngo c'était catastrophique gutwita, kubera ko nari mfite manque ya famille, nari nkeneye umuryango, quand même je voulais reconstruire ma famille. C'est tombé, njya mbwira abantu cyangwa nkabwira n'umwana wanjye, elle m'a sauvé la vie parce que j'étais en dépression,
j'avais beaucoup de blessures à génocide et vraiment rero kumutwita kandi kubera ko nta babyeyi nari mfite bino bya kinyarwanda wenda wavuga ngo utwaye inda ugasanga bikubereye ikibazo nde ntabari bahari du coup ni nka chance nari ngize kumva ko ningiye kuba ku muryango kandi narakoraga naniga nkumva nshobora kumurera kandi burayi nta pression nari mfite ku buryo nta kibazo byari bintwaye ariko en même temps nk'umuntu ufite umuryango avukamo nari mfite ukuntu narezwe nabivutse muri famille nziza umupapa mwiza mama mwiza umuryango usanzwe wa kinyarwanda uyubashye rero kuvuka gutyo quand ibyo bintu bikambaho nanjye hari akayefo nashatse gukora kugira ngo nzebe ko naho umwana wanjye nanjye chance yo kuba mu muryango uri normal ufite papa na mama nubwo nabonaga situation nari ntwisemo itari favorable cyane kubera ko uwo muntu nari ngiye kubyarana nawe nabonaga ko twacaga mu bintu byinshi byari bitugoye n'ubundi mbere yuko nsama nagerageje kubana nawe ariko nubwo nta muntu nabibwiye ngiye nihaye imyaka 5 ndavuga ni imyaka 5 imyaka myinshi ku buzima bw'umuntu ariko en même temps nari nkiri très jeune kavuga nanone quand même ni imyaka mikeya kubera ko même si après 5 ans ça marche pas je peux refaire ma vie. C'était pour voir un petit peu comme si ça allait coller quoi. Oui, c'était vraiment pour me donner une chance et donner une chance à mon enfant. Muri iyo myaka 5 rero turabana ariko hari ibintu hari ukuntu dukunda kwibeshya iyo utameze neza mu mutima mu Faransa bavuga tu ne peux donner que ce que tu n'as. Iyo utameze neza mu mutima ntago ukora ibintu uko bigomba gukorwa ntago byagenze neza kandi ikindi ushobora no kwibeshya ngo uzahindura umuntu cyangwa wowe uzahinduka ariko Imana ni ihindura umuntu. Icyo nakongera nuko muri iyo periode yose ntago nari nkishijwe naniberaga mu buzima vraiment ubwibubirigi nyine en adolescence ibintu bya fete bikomeye bishyushye gusa umwana wanjye amaze kuvuka navuga ko nafrenye mu gato kubera nangize ni responsabilité kandi vraiment nashaka kubikora neza ariko mu buntu Imana yangiriye muri 2005 nakiriye agakiza nkakira ako kana kanjye kari hafi kugira imyaka 2 byaramfashije cyane kubera ko d'abord nese mbona amahoro mu mutima Imana ivuga vraiment mu ijambo ryayo ngo ya mahoro Uwiteka atanga atarayisitanga bimfasha gupuza umutwe no kwitekerezaho itaniranda konte yuko situation nari ndimo bitashoboraga gukunda mfata umwanya wo gusenga no kumenya un peu plus ijambo ry'Imana ariko mfata icyemezo nk'ubundi kuri sanko nari nihaye mbibonye ko vraiment bitari kumasha mfata decision gutandukana na papa w'umwana wanjye nkimara gutandukana nawe n'urundi rugendo n'ibintu by'amanseignement vraiment ni témoignage ariko Imana yese mvugitangira kumvugisha ku bindi bintu kuko ninjira mu nzu y'Imana nasanze murabibona ukuntu muri periode habaho inyigisho muri periode runaka muri église babatanga icyo gihe ninjiye mu nzu y'Imana bari kubwiriza sur la volonté de Dieu sur chaque vie kw'Imana hari ikintu kuremera kw'Imana yari kuza utaraba urusoro mu ndaba mwawe noneho ngiye ikintu nahise nsenga nsaba Imana mu masengesho make narinzi nabwiraga Imana noneho se volonté yawe ni ihe kuri njyewe ubundi se ndinde ubundi se uranshakaho iki noneho mu kugenda ni découvrir nibwo nahise mbona ko vraiment j'étais pas à la bonne place nsaba Imana imbaraga mbivamo ariko maze no kwivamo mbwira Imana noneho ikindi kintu cyose mfite mu buzima bwanjye udashaka nihaye kuko iyo uyobora ufite ibintu ugenda wowe wiha byaba muri caractère byaba mu byo ufata vraiment ni ibintu bigoye ariko n'akazi birasekeje ariko ngiye mu buzima bwanjye par exemple ndi kuri urwo rwego mu mwuka bwo ko Imana yakubwira ngo va ku kazi gira gutya nkabikora
et c'est ce qui s'est passé n'akazi nakoraga c'était pas pour moi igihugu nabagamo ibirambwe nacyo si icyanjye ngomba gutaha i Kigali nta muntu nabibwiye kuko numvaga atari n'Imana iri kuvuga ariko ubwo ndakomeza nkavuga se ko ndi gusaba la volonté de Dieu nkaba ndi kumva ko ari byo iri kuvuga kuki ndi kubisaba kandi nkanga kubijyamo ariko mfata umwanya wo gusenga noneho gahoro gahoro ngenda vraiment mbyemera je suis rentrée au Rwanda muri 2010 maze gutaha muri 2010 ubwo ntatanye n'akana kanjye kamaze kugira imyaka 7 tugeze i Kigali Imana iyo kubwiye kugenda nkuko nabivuze vraiment j'ai beaucoup d'enseignements là-dessus Imana imbwiye ikubwiye ngo jya ahantu nta nubwo ikubwira ikikujyanye ntinakubwira ibyo izagukorera nta detail guha naragiye ngeze i Kigali nsanga fete irashaka kumpindura yashaka kumpindura kandi kuvuga ngo kuguhindura nkuko ijambo ry'Imana rivuga ngo turi bumba uri umubumbyi yabumba ibumba ararikandakanda akariha forme ashaka nibyo Imana yakoze fata umwanya wo kumpindura mu kugenda nganira n'Imana muri iyo periode no mu guhindurwa yagiye insobanurira ibintu byinshi ndayemerera kuko nabonaga ndushye kandi numva nifuza kwinjira vraiment dans la joie dans l'accomplissement vraiment de la volonté de Dieu no mu mutima wanjye nkinjira vraiment nk'uko Imana ishaka n'urwo rugendo rero naciyemo nza kugeraho nyine nkura n'umutware wanjye tumaranye imyaka 10 uyu munsi icyo nshima Imana muri ibyo byose nuko Imana yacu ikora odora vraiment iby'Imana yankoreye byo kunshyira mu rugo rwanjye n'urugo rurenze uko nari narabitekereje ni amahoro arenze uko nabitekereje ntabwo nari nzi ko Imana yangirira ubuntu nk'ubwo yangiriye uyu munsi wa none c'est ça mon histoire. Wow. En tout cas, merci beaucoup. C'est vraiment une histoire où c'est vrai qu'on dit, on peut le raconter, mais je suis sûre que si on entrait dans les détails de voilà des heures que tu passais à pleurer au Seigneur, à te sentir déprimé, à te sentir seul. Et j'aimerais dire à quelqu'un que on est humain. On est humain. J'aimerais dire à une femme, parce que voilà, on parle plus du côté des femmes, hein, ou même des hommes aussi. On reste humain. Tu peux marcher avec Dieu, mais tu restes humain. Et le fait de pouvoir déprimer, le fait de pouvoir se sentir perdu, c'est du standard. Donc, le Seigneur ne permettra pas que tu demeures dans cet état-là. Et comme a dit notre sœur Karine, Dieu fait au-delà. Et la chose à faire, c'est vraiment de venir à lui, c'est vraiment de revenir à lui. Et donc, c'est vraiment la première chose qu'on conseille de faire, n'est-ce pas? Oui. Voilà, revenir au Seigneur, prendre le temps de lui laisser faire. Parce que parfois, tu te bats, tu es frustré et au final, ça ne vient pas. Tu te frustres contre Dieu. Voilà, c'est vraiment ça qu'on aimerait aussi développer aujourd'hui. Comment faire? Tu as l'impression que Dieu ne t'écoute pas vraiment à la vitesse, à ta vitesse à toi. Voilà. Et moi, j'aimerais rebondir et poser une question. Quand tu dis que le Seigneur t'a forgé, t'a formé. Et qu'entends-tu par ça? Est-ce que, est-ce qu'il a touché ton cœur? Est-ce qu'il a mis des situations? Est-ce qu'il a mis des personnes autour? Donne-nous des exemples concrets pour aider quelqu'un à pouvoir se laisser former par Dieu. Ibyo uvuze byose yarabikoze. Ari umutima, ari ukugushyira abantu ku ruhande, ari amasituation, byose yarabikoze. Wow. Imana iyo igiye kugutransformer évidemment, Imana yacu c'est un esprit ikoresha abantu. Izana abantu autour de toi et puis ijambo ryayo ukagomba kuryapplika par rapport y'ibintu uri kugenda uhura nabyo. Nkanjye personnellement, icyambere nabivuze nari mfite des blessures du cœur. Nibaza ko ntabwo ushobora kubaka urugo rwiza ugifite des blessures du cœur. Ushobora kuba ni byiza kumenya nanone ko ibintu byose ni urugendo. Ushobora no kurujyamo ufite
amafeblesse cyangwa ibindi bintu imana igakomeza igakorana nawe ariko nanone ugomba kubona wanabyidantifiye ubizi Oui. kuko nimba uri no mu rugo tuvuge uzi ko utaragera ku rwego rwo kuba waca bugufi cyangwa wasakuza cyangwa wasubiza ukaba ubizi iyo habaye situation ibigushyiramo urabanza ugatekereza deux fois avant de parler parce que ubizi ko ari faiblesse yawe nuko imana rero yagiye ibana nanjye muri icyo kintu ariko ikintu nakwensistaho c'est surtout que yanyigishije uwo ndi we imbwira uko imbona kubera situation yo kuba umumama seul isi ifite ibindi kubwira byinshi satani arakongorera cyane aguca intege cyane ariko imana ikakubwira iti uri umuntu umeze gutya mu maso hanjye t'es importante t'es précieuse tu es ma servante kuvuga nanjye nakorera imana nanjye hari icyo nashobora gutyo iko ugenda ikuvugisha ukagenda vraiment nkanjye urana kuba ufite umwana noneho kunsubiza i Kigali ntabwo nari naringeze par exemple numva umuntu ntunga urutoki hano ufite umwana ariko i Kigali abantu bose baba kuvuga wa mukobwa ufite umwana bikagera naho abantu proche bawe banakwegera batese kutarongorwa pfa gufata Franchement. ntabwo ubona se ko agaciro kawe kagabanutse abatante bo mu muryango baterega nubwo uri mwiza ariko warabyaye ntukazajye uzamura ibiciro cyane bakagukonseya ibintu n'urukundo so kuvuga ko baba bakwanze ariko ubone ko babyumva ariko wajya imbere y'Imana imana ikakubwira iti no agaciro ikakwerekana amaverse biblique cyangwa ibintu nkaha navuga ko Yesu ntago Joseph c'est pas son père tu vois n'ikimana ikakikwereka wowe ubwawe ntawe ukikubwirije ugahita uvuga uti je suis précieuse nageze ku rwego muri transformation niranda compte ahubwo sans prétention que j'étais plus importante qu'une fille normale parce que moi j'ai un enfant mfite akandi gaciro et je me suis dit que je devais réfléchir même 2 fois plus qu'une autre fille que je devais faire attention 2 fois plus qu'une autre fille que je devais prier 2 fois qu'une autre fille parce que moi j'ai moi ariko sinshobora gushyira umwana wanjye muri situation itariyo muri iyo transformation rero yo kubana n'Imana Imana surtout yanyigishije ibintu bitatu inyigisha satani iranyigisha yo inanyigisha njyewe uwundi we maze kubisobanukirwa nibwo nabonye ngenda navanse noneho umutima ubarije mbasha kubyinjiramo neza ntakirwana kuko ubu kirwana nibibaye byose ukabuza impamvu nibibaye byose ukabuza uri kuri busenge nikibaye cyose ukabuza ukuri bukitwaremo ukanamenya kuri mu ishuri hari umumama pastor wigeze kutubwiriza aravuga ngo ujye uporomoka utanduranyije nimba hari situation urimo gucamo reka kwibata poromoka utanduranyije kuko nyine wowe uri muri iyo periode nyine guporomoka kuki ugenda ufata uri kwica inzara iyo ufata poromoka ugende ubicamo neza utavuga nabi kuko ni wowe uri muri iyo periode epi ifu gusobanukirwa ko Imana bayemeye ko nayo mazina yitwa yego kandi haba muri societe y'abanyarwanda pression urayumva haba muri famille yawe propre pression urayumva ni imyaka ibigenda iyi no wa mwana wibyari ntugahite se bite nta wundi mwana tuzabyara abandi bafite abapapa uretse ko papa we il est resté dans sa vie même jusqu'aujourd'hui ariko cyacyahaga kambwira ati ariko twajya hano umuntu uterura umwana cyane bazashatse umugabo ukabyara kandi kana uzabyara njye nyine gutyo nibyo rero vraiment Imana irima beaucoup transformer ariko maze kwiyemerera kuba transformer nibwo ibintu byoroshye. Wow. En tout cas, moi, ce que j'entends de ce que tu dis, c'est vraiment une phase où tu acceptes. Tu acceptes que le Seigneur fasse son travail dans le cœur. Parce qu'au fait, le plus important devant Dieu, c'est nos cœurs. À lui, par rapport à lui, donc c'est vraiment ton cœur. Et donc, comme tu dis, si tu entres dans une relation où tu n'es pas forgée, où tu n'es pas prête selon Dieu,
ça ne sert à rien en fait. Et waouh, donc je bénis le Seigneur pour ça. Donc la préparation, ça j'aime bien, permettre à Dieu de te changer et comprendre, j'aime bien comment tu as dit, de pouvoir cerner et comprendre que ici c'est Dieu qui m'apprend, ici c'est le diable qui est en train de... Voilà, ici c'est moi qui dois changer. Ça j'aime bien ça parce que il y a beaucoup qui se retrouvent mariés au fait sans comprendre pourquoi je me mets dans cette relation et on se retrouve avec des blessures, on se retrouve avec beaucoup de choses parce qu'on ne s'est pas préparé au final. Angélique, tu voulais rajouter quelque chose peut-être à ce qu'elle vient de dire parce que je sais que toi aussi, pour celles qui connaissent l'histoire d'Angélique, sinon il y a eu une mission qu'on a faite aussi, le titre c'était de héros à zéro, de zéro à héros, pardon. Voilà, il faut la suivre, comme ça vous écoutez l'histoire d'Angélique. Qu'est-ce que tu peux rajouter à cela? Voilà, qu'est-ce que tu penses qui devait... Enfin, parce que toi, c'est un peu différent, parce que tu t'es séparé, tu as divorcé. Est-ce que tu penses que je peux utiliser le terme, permettez-moi, le même principe, donc permettre à Dieu de pouvoir te forger, permettre à Dieu de pouvoir te changer. Qu'est-ce que tu dirais de la période d'attente en tant que femme séparée pour pouvoir se reconstruire? Merci beaucoup. Waouh. Ndabanza ngushimire cyane Karine, amagambo uvuze vraiment ni amagambo yubaka, ni amagambo afite ubwenge, ni amagambo ubona ko ari Imana, iyo periyode yose ni Imana yabanye nawe koko. Njye ikintu nabivugaho ni uko waba uri umukobwa wabyariye mu rugo, waba warageze mu rugo ukaruvamo, donc ukisanga nta rugo ugifite, bihita bimera kimwe. Ahubwo noneho nibaza ko niyo impression umuntu agira iyo umaze gutandukana, c'est encore pire parce que wirutuva noneho nta identité ufite. Ntukiri umukobwa, nturi umugore, donc ni ikibazo kuko hari mu mutwe wawe wumva bidasobanutse neza. Niyo umuntu akubajije wenda nko ku makomine cyangwa iki, hari igihe wumva neza utari kumenya neza ahantu uri. Ni ibintu rero ugomba gufatira umwanya cyane nk'uko Karine yabivuze, uri umuntu wemera Imana, ugafata igihe kinini cyane ukasenga kugira ngo Imana ibanze gukiza igikomere cy'urugo uvuyemo, parce que ni ikintu kigusigira igikomere cyane, kumva ko uri inyuma. Hari n'igihe yo umugabo mwabanaga wenda asigaye afite undi muntu bari kumwe, wumva wisuzuguye, ukumva hari ikindi umuntu yakurushije. Ni periode itari nziza. Iyo udafite Imana benshi bajya mu nzoga, bakiretrouva akajya donc mu bintu byinshi cyane bitari byiza kuko aba aribura, asigara nta identité afite. Rero ni byiza cyane kandi koko biba binakenewe kugira ngo unyure muri iyo periode yo gushaka Imana kugira ngo wongere wiretrouve. Et puis niyo hari n'ibintu wakoze wenda utakoze neza mu rushako nk'uko byagendaga, Imana yongere igusubize ku murongo, Imana yongere iguhe ikwekipe kugira ngo ugire n'imbaraga zo kurera abo bana uba usigaranye, kuko nabo baragukeneye kandi ntabwo bagukeneye ufite igikomere, bagukeneye nk'umumama wuzuye. Bo ntabwo bitaye ngo uratandukanye ngo bimeze gute, bo barashaka mama ufite urukundo, mama ufite ubitayeho, mama uri normal. Yewe ibyo byose ntabwo bibareba. Rero ni periode iri très très important mu buzima bwawe. Et bon voilà, donc comme j'entends encore ce que tu dis, c'est vraiment la base, c'est vraiment de revenir à Dieu. De revenir à Dieu et de revenir avec la pensée de permettre à Dieu de travailler dans son cœur, c'est ça. Parce que c'est lui qui te redonne de la force, c'est lui qui te redonne le courage. Waouh. Et voilà, j'aimerais qu'on donne quand même quelques exemples. Parce que voilà, c'est toujours bien intéressant de dire, voilà, reviens à Dieu, recherche Dieu. Voilà, quelqu'un qui pense qu'il le fait. Tu as une sœur qui se dit, Nye na la sense. Na cause ma 40 jours. Nye rgose, et voilà, elle a tout fait. Mais elle a l'impression que ça ne marche pas. Elle est maman seule, elle a divorcé, elle a que des voyous qui viennent la draguer, par exemple. Ok, donc je prends vraiment... On est passé par là. Donc voilà, alors tu te dis, ok, moi je prie Dieu, je veux faire la volonté parfaite de Dieu,
j'aimerais qu'on donne des exemples concrets. Donc voilà, toi, tu as vu une historique qui est différente également. Qu'est-ce que tu peux donner comme exemple concret pour dire que voilà, voici, c'est vrai que les histoires sont différentes. Une personne à une autre, chaque personne a son histoire. Et on ne peut pas dire que voici les principes, voici les règles, parce que ça change pour chaque personne. Qu'est-ce que vous donnerez comme conseil à une personne qui se sent fatiguée, qui dit vraiment, sinzongira kusenga, parce qu'elle est fatiguée. Et puis, tu vois, on est humain. Qu'est-ce que tu donnerais comme conseil? Ok. Yeah. Moi aussi, je suis passée par cette période de fatigue. Myaka yagiye noneho niyo pression nyine Imana yagushyize nyamvuga ngo yagushyize ku musoto i Kigali ku matara igutandukanyije n'umuvandimwe gutandukanya n'inshuti. Ikintu nabonye ngewe ukuntu byangendekeye ni uko narasengaga ngasengera umugabo. Nama mfite n'indi devoir ngomba gukora yo gusenga cyangwa Imana yampaye nkisanga buri gihe nyine nisengera umugabo ngo umutinda roti cyababaye Interests. kuko wabaga wumva ushaka kuva muri icyo kimwaro unaniwe ukeneye umuntu ugufasha. Imana iza kunsobanurira njye personnel mu kintu kimwe irambwira ngo umugabo we naramuremye arahari si uyu munsi ndi bumureme. Ni mukuru, ni umuntu ukuze, nabwo ari akabebe ejo bazabyara Faisal. None rero icyo nshaka hari icyubahiro cyanjye ngo ushakamo, yani gloire nshaka ko tu attends. N'igihe yigeze kunyemerera gusengera umugabo yampaye gahunda yo kundi wamusengera. Nabwo yambwiye ngo ugende usaba umugabo ko umugabo yarahari kandi ngomba kuzahura nawe. Yarambwiye ngo ahubwo ngenda nawe umusengere qu'il entre dans cette gloire, muhurire dans cette gloire. Kuko ugomba kumusengera utaranahura nawe, ukamusengera ngo ibyarimo nashaka Imana nawe, Imana imwambika imbaraga, Imana imuhe vision. Parce que aha turi kuvuga urugo, nabikubwiye n'izi bintu byinshi, ariko urugo tugarutse kuri icyo kintu cy'urugo nk'uko nabivuze nari narireze ngewe ku myaka 18 natangiye gukora mfite imyaka 17. Ku myaka 18 nariraga mwene mama twibana muri appartement, ntangira gukora amafaranga ndi muto independante i Burayi. Urukumva izo caractère zose umuntu aba yaragiye ashira hamwe na bya bikomere ufite byose. Mu gusenga rero Imana ishaka ko impindura, ariko igiye kunyereka ijambo nsanga ibyo bintu ntabwo nanabishoboye. Soumission, how uri kuvuga ngo ama situation aratandukanye, mais la parole de Dieu reste la même. Amen. Amen. Même si nos situations sont différentes, wowe nk'umuntu uri muri iyo situation, indorerwamo yawe kubera ijambo ry'Imana. Jya muri parole de Dieu. Nimba ushaka kubaka urugo, regarde femme, ça dit quoi dans la Bible. Et moi, personnellement, quand je suis allée dedans, je dis c'est pas pour moi. C'est pas pour moi, soumission impossible. Et puis j'ai commencé à aller chercher un peu abakristu babishobora bimeze gute. Et comme par hasard, nkajya mu biterane ibyo wavuze. Mugahinda kenshi bahamagaye ibiterane by'abamama nkajya mu cy'abamama. Bahamagaye cy'urubyiruko nkajya mu cy'urubyiruko. Et parfois les gens osent te demander que tu waje mu biterane cy'urubyiruko. Kuki waje mu biterane cy'umumama, uri umumama. Ariko reka mbabwire je m'en foutais. Je naravuga nti icyo mpfa nukumenya. Nagira nkubwire ngo nimba koko uri muri situation shaka Imana, wige umugore niki. Nje aho ngaho none natsindiwe. Ariko Imana yacu yaratsinze. Iyo ushaka Imana iragufasha. Nagiye mu biterane i Kigali, mama bakavuga ibintu nkasohoka. Bwa mbere baravuga ngo oye nkajya nanavuza induru bavuga niye ngasohoka. Icya kabiri ndasohoka, icya gatatu ndasohoka, icya kane ngatangira kumvamo gake gake. Et puis nataha nkafungura ma Bible à la maison, Imana ikambwira iti c'est noir sur blanc. Tu es avec moi ou pas? Urashaka ou pas? Soumission c'est comme ça. Ephésiens 5:22. Ubwo Imana yakomeje kuzajya inyigisha muri ibyo byose. Iyo Imana igenda ivugana nawe ugenda unasobanukirwa plus ou moins urugo ugiye mu kurumesi. Nkanye namenye umuhamagaro undiho,
sobanukirwa n'uwo mugabo uko azaza ameze kuko nimba ngomba kuba under emission sumi nuko nagomba kuba sumi en dessous de quelque chose ndabisobanukirwa ibyo ni ibintu byagiye binamfasha mu gihe nageze cyo kuba nahitamo abazaga banyegera uwo tuzabana kuko byatumye menya uwo ari we kuko igihe yaje nagomba kureba nimba mission y'ubuzima bwe ihwanye nanjye iby'Imana yavuganye nanjye kuko iyo utaramara gusobanukirwa icyo ubushake bw'Imana ku buzima bwawe urahuzagurika uje wese nimba ari mwiza nimba humura byose twabiciyemo abakudiraze bose cyangwa yafatiga nyine y'ubuzima pression ya societe ubonye ugashobora kuba wamwibeshyaho ariko iyo uzi mission y'Imana ku buzima bwawe amasho aba mato umuntu araza mwavugana kabiri kumenya ko ari we cyangwa atari we kuko abo barisobanukiwe uwo uri we dodo arasobanukiwe ubushake bw'Imana kuri wowe ukavuga uti wenda iki kintu kiri important mu buzima bwanjye nkanjye nashyizeho ibintu bitatu nashakaga umurokore pour des raisons personnelles kandi narasobanukiwe ko urugo rwanjye tuzakorera Imana nashakaga umurokore abantu bagira ibyabo bagira n'amashwa yabo ngende ndavuga personnellement ku buhamya bwanjye nashakaga umurokore ariko unandusha gukizwa usenga kundusha ko numvaga niyizinze na faiblesse zanjye ntabwo nashakaga umuntu uzankurura njyana hasi nashakaga umuntu uzankurura njyana hejuru cyari cya mbere cya kabiri nashakaga umuntu nkundira umwana abana abanyarwanda baba bafite ibintu byinshi bagenda bakubwira n'ibiki na societe ariko naravuga niyo umuntu yazaga tuvuge mu buzima bwanjye twavugana kabiri gatatu atambajije umwana c'était fini ikindi narasobanukiwe ko mu muhamagaro wanjye hari personality yanjye abantu bakundaga no kundoprosha nkunda abantu nkunda kwakira nkunda guteka nkasobanukirwa ko urwo rugo rugomba kuba rumeze gutyo ni exemple ndi gutanga concret nk'uko wabivuze nk'iyo najyaga nko muri restaurant nk'umuntu wakwemvise akabwira nka nabi mu serveur c'était fini c'était fini ko nashakaga umuntu wubaha abantu bato n'abanini nashakaga umuntu ukunda abantu ukunda urugo rugendwa kuko abahingo zitagendwa kandi bakumva nta kibazo ariko njye nashakaga ahantu abantu bazajya baruhukira hagahora akantu nyine kakavuyo nyine kare arrange ariko ahantu haba abantu benshi nk'ibyo bintu rero ngiye byaramfashije kuko nari niyizi nzi n'ikimana nshakaho muri ibyo byose naje no gusanga ko Imana yashakaga kuma n'umugabo w'umunyarwanda kandi urana nakuriye inaha niyo mpamvu nyine nize n'umuco kuko ça fait partie niga umugore w'umunyarwanda aba hati nagenda ariko nabira nkabona sinzabishobora nkabona biragoye avuga ntabwo mushobora gukunda ariko gahoro gahoro najyaga nsetsa abantu twabonaga muri iyo periode b'inshuti zanjye habaga ibiterane kuri church noneho hari igiterane cyabaga hakaza aba diaspora benshi baba baje nyine nkabwira abakopine banjye ubu ngubu munkinguruke ko wanjye no mu diaspora umunyarwanda wahanga mu Rwanda ntabwo bishobora gukunda ariko Imana ikanga nkabyumva noneho nituza kuba uwo mama nyine w'umunyarwanda nyine ugenda gahoro nyine utuje nyine womboka niga nyine nuko guca bugufi nk'umugore nyine w'umukristo muri ibyo byose rero nibyo byamfashije ngiye nk'uko wabivugaga nk'uko wambashije nyine ama exemple concret y'ibintu umuntu acamo kuntu Imana iguhindura nuko Imana yagiye impindura. En tout cas, merci beaucoup. Angélique, je ne sais pas si tu voulais rajouter quelque chose par rapport à ça, par rapport à ton expérience, voilà. Icyo nakongeraho nuko nanjye mu gihe nari maze gutandukana nafashe igihe cyo gusenga Imana ndagerageza kuvuga mu ncamake kuko byinshi narabivuze mu kiganiro cyashize ababikeneye mwajya kubireba mu kiganiro twakoze ubushize. Njye navuga ko Imana yanyigishije cyane cyane kuko ibyo nari nkeneye cyane muri icyo gihe Imana yanyigishije kurera abana gufata umwanya munini cyane nkiga abana nkiga umwana ku wundi nkiga caractère ze imico ye nari mfite abana bakiri batoya nari nkeneye umwanya wanjye wo kwiretrouva nkamenya n'uburyo ngomba kurera abana muri icyo gihe
ndi njyenyine na papa we yari ahari ariko tutari kumwe, bagiraga igihe babonana nawe, igihe babonana nawe, ariko mu mwanya njye mbafite Imana yangishije kuba nafata uwo mwanya wa papa na mama mu rugo. Nicyo kintu cyari gikenewe cyane cyane cyane, kandi nta experience nanjye nari mbifitemo. Nanjye nk'uko Karine yabivuze, nanjye nakuriye mu muryango wa mama na papa, nta hantu nigeze mbibona, nta example nari mfite mu muryango wanjye wa hafi aho nakuriye, ntabyo nabonye. Ni experience nshyashya yari ingezeho. Rero ni ibintu byamfashe igihe kinini cyane kugira ngo Imana yigishe icyo kintu, kandi ndashima n'Imana ko yabimpaye ikampa kumenya kuba nafata izo hore ebyiri zitoroshye. Hari igihe kigera, hari igihe cyageraga nanjye nkumva ndarushye, ndananiwe, j'étais vraiment à bout. Ariko ubushize ntabwo nagize umwanya wo kubivuga, ariko ndashima Imana n'abantu bambaye hafi cyane muri icyo gihe. Imana yashyize hafi abantu. Burya Imana yemeye kunyura mu kintu iteganya n'abantu ku mpande bagufasha kugisohokamo. Nibaza ko n'ubushize ari cyo kibazo wambaje, ariko ntabwo nagize akazi yo kukivuga. Hari yego turasenga, ariko no mu gusenga hari ibintu biri pratique mu bikorwa bigenda gute. Imana hari abantu itegura muri iyo processus ikabagushyira iruhande. Rero muri kwiga cyangwa iki nabyo ni biri mu bintu Imana yankoreye, umwanya wo kwiga kumenya Imana. Ikindi kintu nakongeraho nuko nkuko Karine yabivuze, no ku mudamu w'umudivorce nabyo bibaho. Afose yo gukomeza gushaka kugerageza kugira ngo urugo rudasenyuka, hari igihe utakaza wa muhamagaro wawe. Noneho ubwenge bwawe n'ibyawe byose bikajya kuri urwo rugo. Nkuko twakira Yesu twavuga ngo fata umwanya wa mbere nk'umwami n'umucunguzi, urugo rukaba ari urwo rusigaye rufashe umwanya wa mbere. Ni ikintu kiri très dangereux, kuko uribura nawe muhamagara Imana yaguhaye urapfa, kuko ntabwo uba ukiri concentré kuri wa muhamagaro, kandi ni nawe ufasha gutona urwo rugo, kuko nicyo kiri important imbere y'Imana. Rero bigufata umwanya kugira ngo wongere wiretrouve wa muhamagaro wari ufite au départ. Harya Imana yakuvuzeho iki, kongera ugafata Imana ukayihamagara ukabaza Imana, harya au départ njya gushaka urugo, harya ngewe, kuko uribura identité urayibura, harya ubundi ngewe nkunda iki, nifuza iki, nshaka kugera he, ni izi ambition mfite mu buzima bwanjye. Ukongera kwiretrouva, ukongera kwiganiriza nawe ukamenya uwo uriwe, kuko hari igihe waragitakaje icyo kintu. Rero icyo kintu nanjye ni ikintu Imana yamfashije kugira ngo nongere niretrouve, nongere menye uwo ndiwe mu Mana n'icyo Imana nyifuzaho. Merci beaucoup Angélique, vraiment nous bénissons le Seigneur parce que voilà, Dieu parfois il permet des situations pour nous changer. Quand tu as besoin de patience, il te mettra contre le mur, il mettra des gens et des situations pour t'apprendre. La Bible dit, quand il disait à Daniel, il disait que Daniel était rempli de la connaissance de Dieu. J'aime beaucoup ça, quand il dit qu'il connaissait Dieu. Il était en prison, mais il connaissait Dieu. Et à cause de ça, vous connaissez l'histoire, son avenir était différent. Donc on a besoin de connaître Dieu. Et parfois, Dieu, il permet des situations, il permet le divorce, il permet ceci, il permet cela, pour qu'on puisse apprendre à le connaître. Et telle est la chose la plus importante. C'est quelque chose de vital, de connaître Dieu personnellement. Ne pas connaître Dieu à cause de son mari, ou ne pas connaître Dieu à cause... Non, personnellement connaître Dieu. Et vraiment, nous voulons encourager quelqu'un à prendre le temps, à prendre du recul, de voir autour de soi, voilà, pourquoi cette situation, qu'est-ce que je peux apprendre, comment je peux apprendre à mieux connaître Dieu avec ce que je traverse, avec ce que je vis dans ma situation, comment je peux connaître, parce que le Seigneur ne t'abandonne jamais. Je répète, il ne t'abandonne jamais. Amen. Et s'il permet quelque chose, c'est pour un but. Même si ça a l'air triste, même si ça a l'air pas très rose, mais il permet pour un but. Donc, merci beaucoup pour vos histoires. On a quelques questions, on va discuter de 2-3 petites choses, et puis après, on pourra clôturer. Angélique, tu veux commencer par des questions? Karine, njye nateganyije, hari ibibazo nateguye, bitewe n'uko mu bintu uyu murimo w'Imana yaduhaye dukoramo bya Femme Visionnaire, hari abantu benshi tuganira nabo bitewe n'ama experience menshi atandukanye. Hari ibibazo abantu benshi bakunda kwibaza cyangwa bahura nabyo nk'abamama baba bonyine bibana n'abana.
muri ya transition cyangwa rwa rugendo rwo kuva mu bukobwa cyangwa kurera umwana wenyine kongera kujya mu rushako. Hari ibibazo nifuje ko tuganiraho muri urwo rugendo, tubwire icyo ubitekerezaho, cyangwa niba hari ibyo wahuye nabyo utubwire ukuntu wabigenjeje. Kandi ndashima Imana ku rugo rwawe, ufite urugo rwiza, ufite umugabo mwiza, mufatanya gukorera Imana, kuri turabishima Imana. Mu kibazo cya mbere nifuza kubaza kugira ngo dufashe abandi wenda bari muri icyo kintu, ndagerageza kubaza ibibazo biri pratique kugira ngo tubashe kumva neza ukuntu umuntu yabyitwaramo. Ikibazo cya mbere kiragira gutya: hari igihe umumama yifuza kongera gushaka, ariko wenda imiryango cyangwa inshuti cyangwa bakamubwira ati kugira ngo ujye gushaka urugo ushaka undi mugabo, fata umwana umujyane ajye kuba iwabo, cyangwa n'umugabo bagiye kubana akamubwira ati umwana umujyane kwa papa we niba ushaka ko tubana. Hari abantu benshi bagiye bahura n'icyo kibazo, bamwe bakabikora abandi bakabyanga, ubwo nyine bigahagarara. Njye ikibazo mfite, eske utekereza ko nibyo bituma abantu bubaka urugo neza? Ubitekereza gute icyo kintu? Ikibazo cyiza. Ikintu cya mbere nashakaga nanone wenda ko twavuga muri kino kiganiro parapo icyo kibazo ubashije, kuba umumama seul ntabwo ari situation nziza. Si on pouvait éviter ça, sibyo? Nibaza ko ubu ngiye ndi kuvuga muri iyo situation wenda ko ntari mariye, ko nagize iyo courage kuko byabayeho ko bashatse ko nimahiya. Maze gusama famille ishaka ko nimahiya, twabyaranye ashaka ko twimahiya, ndabyanga kubera ko divorce ni ikintu kibabaza. Deja ubu ufite icyo kibazo cy'uko deja ubyaye utari mariye, none ukongeraho na divorce. Nagize iyo courage. Ikintu cyampaye iyo courage nuko nari narabonye abantu bubatse kubera basamye. Ntabwo kubera ko umuntu aguteye inda bivuze ko ari umugabo wawe cyangwa ko mwabana neza. Iyo pression abantu bakunda kwishyira ku bandi, ngo watwise ukahita uganira n'umuntu twimariye, ntaho bihuriye. Ntabwo mwiza mukanga kuba mwakwimahiya, cyangwa se mufite n'ibibazo bindi. Hari ibintu byinshi bitandukanye bishobora gushyiraho pression ku muntu, byaba ibyo twavuze wenda by'ubupfubyi, kuri wenyine ushaka adresse, ushaka umuryango. Icya kabiri ushobora kuba ari imyaka. Icya gatatu bishobora kuba ari uko utwaye inda wenda itari yateganijwe. Bishobora kuba ibintu byinshi. Ngiye ibyo byose bitatu nari mbifite. Ari uku imyaka, ari uwo mwana, ari pression y'umuryango, byose société byose yabinshyiragaho nabyumvaga, c'était vraiment lourd. Ariko ntabwo ari des raisons zatuma umuntu yimahiye. Et puis igihe nabashije guhagarara vraiment ngahangana nabyo, hari izindi mbaraga nambaye zatumye umuntu ikintu cyose yari kuvuga, igihe ntarabona neza ko situation ari favorable pour moi no kwinjira mu rugo, sinari kurujyamo. J'aurais préféré rester seule aho ngo njye mu rugo rubi. Ikindi nuko nageze ku rwego mvuga ngo aho kugira ngo nzababare, nzibanira umwana wanjye njyenyine. Ntabwo urugo ariyo kamara, ntabwo umugabo ari we kamara. Icyangombwa nuko umuntu aba ari kumwe n'Imana. Ngeze kuri urwo rwego rero, ibyo wavugaga, icyo umuntu wese yazaga kuvuga, cyaba ku mwana wanjye cyaba kuri njyewe, ikintu napfaga nuko mfotije umwana wanjye ntibimugereho. Ariko ibindi byose bashoboraga kuvuga, njye nta kintu byari bimbwiye. Ariko ni ibintu bibabaza cyane. Ukumva umuntu araje ati hari umuntu wo ku musozi w'iwacu Gitwe afite hirigisi, ni umudivorce, cyangwa se ni umuntu w'umuhungu ushaje, umusore umusaza ushaje utarashatse, namukubwirira. Hari ikintu umuntu yigeze kumbwira, yarambwira ngo ubuzima ndimo, ngo wabashaka umugabo w'iki, ngo kurya ukaryama. Kurya ukaryama, umwana wawe baramugaburira, ufite aho uba, wabashaka umugabo w'iki, ngo ubuzima bwarakunaniye bwihurayo uzina. Donc ntago umuntu aba azi ibyo uri gucanamo n'Imana akakubwira ibyo.
ariko ubu nibwo nagiye mbwira Imana rero menya wa mugabo wari bagiye kumurema warambeshye ni ukuvuga ngo ako gahinda ko umuntu agaca ayo magambo ayaca nigeze ahantu mbwira Imana nti rero nimba waranabyibagiye nkera kashi rero umwana kuko abinda birambiwe nkayibwira nti rero uributwa ngo uri Imana uri mukuru uri munini urahambaye tu es grand tu es merveilleux mais regarde ushyize mu bitutsi mu bibazo mu gahinda none rero ukuntu ibintu biteye ngiye kumwishakira hari kuwa gatatu uwo munsi ni samedi narongorwa kandi njye ndi umuntu nkabishobora ikanzu nkayambara samedi ngenda nkarongorwa wowe birakunanira uri Imana urumva agahinda kugacamo umuntu agacamo yego ariko ifu gusobanukirwa ko icyangombwa si uko urashinga kubera amagambo bakubwira ni ugufata umwanya wawe ugategereza igihe cy'Imana ugategereza na la bonne personne aho kugira ngo uva mujye mu kintu nanone usanga ukoze kuko urebye ama pourcentage usko abantu badivorce bwa kabiri nanone ari benshi waradivorshije ubwa mbere vraiment nibaza ko societe yacu cyangwa amacacu dusengeramo bagomba gufata umwanya wo gutegura abantu kuri icyo kintu cyo kwimenya cyo kwiha agaciro cyo kwisobanukirwa ubushake bw'Imana amama pastor amen bakigisha abahungu bakigisha abakobwa ku buryo vraiment abantu bazajya bubaka ingo bari ready koko dufata umwanya munini wo gutegura mariage the wedding day plus que gufata umwanya wo kwitegura wo kwisobanukirwa kandi ariho hantu tuzajya kuba igihe kirekire kandi hariyo bipfuye ibintu byinshi birapfa ari umuhamagaro w'Imana ari ugusenga ari amahoro ari abo bana turi kubyara nabo bapfira muri izo ngo mbi bapfira muri ibyo bibazo byose tugenda ducamo nibaza rero ko abantu bagomba gufata umwanya munini vraiment guprepara plus personnellement bo ubwabo bakitegura bakanategura urwo rugendo rwo kuzabana n'umuntu kurusha uko bategura umunsi w'ubukwe nko kuri icyo kibazo narimbajije donc kuba wajyana umwana kumujyana kwa papa cyangwa iki nicyo cyatuma wubaka urugo rwiza iyo wabyaye umwana fait partie de tout njyewe personnellement je suis très contre ibintu byo kwisepara n'umwana wawe nanjye iki kintu nagiciyemo umuryango ukambwira bakanatuma abantu buriya cyangwa Karine rero ngo namutese azibeshya ajyana uriya mwana yaragize Imana abonye umugabo none agiye kubyica byose ariko c'était moi et mon enfant hari ku rusengero rimwe nigeze gusohoka umumama arankurikira arambwira ati nkunda ukuntu ugendana n'umwana wawe tuto abandi bakobwa ntabwo bagendana nawe ariko njyewe reba mfite umugabo abana banjye simbajyana uko wanyigishije tubona nanjye nsigaye ngendana n'umwana wanjye nko yambwiye ati byakaguteye isoni kandi ari ku rusengero kamubwira iyo wabyaye umwana ntacyo aba yaragusabye ntacyo yasabye ngo abari aho ngaho kandi umwana akeneye nyina nta mpamvu ugomba kumusigira abandi bantu nk'icyo kintu kiri mu kintu cyatumye nsobanukirwa ko umugabo wanjye ari umugabo wanjye kuko tumaze guhura vraiment j'encourage les gens bamenye ko abagabo babaho umugabo wanjye ubuhamya bwacu nk'uko Barbara yavuze buri online nawe aravuga hari emission badutumiyemo warayibonye badutumiyemo nawe arabisobanura we ku giti cye mu buzima bwe bw'umujene yahoraga ngo yumva yifuza umukobwa ngo uri sensible ngo ufite umutima akajya asobanura umutima abantu niyo akambwira ko si ibyo bintu by'imitima uvuga ni ibiki wowe uzashaka umugore iby'imitima twihorere ariko duhuye umunsi wa mbere yambonye yaragiye abwira abo bantu yajyaga abibwira ati wa mutima namenye uwo ari wo ati musiko njye ndarangwa umukobwa wabyaye bambwiye ati uri umusazi uri umujene kuri dushobora kuvuga ngo uzanwa ati nabonye umukobwa wabyaye ati uzi ukuntu afata akana ati hari umusho aba yarumvishe abakobwa batarabyara bari umva Imana iba yarateguye uwo muntu Imana iba yarateguye uwo muntu noneho we ibaze ko no mu rugendo rwe rwo kuba yanyaprosha bamuteraga ubwoba ariko we akazegererwa abwira abantu ngo dore umugore wanjye n'akana kanjye tutavugana ati dore umugore wanjye n'akana kanjye ku buryo aho twaje gutangira kuvuganira njye nawe atarambwira ikimugenza ndako kubera ubwo bwoba yaramuteye ntabwo yahise aza ambwira twabaye inshuti de frères et sœurs en Christ mu nzu y'Imana nk'uko bisanzwe ariko muri iyo periode we yahise yigira inshuti y'umwana wanjye
yigira inshuti y'umwana wanjye akana kagenda ese wari uri he nanagiye gusuzura uriya mushuti wanjye j'étais partie dire bonjour à mon ami mbwa ntukagenda turi nakubona ko kuri musengero musoko hari abantu benshi noneho ku buryo hageze igihe cyo kutuvugana ya bintu navuze umuntu ukijijwe nari naraganiye nawe naramenya agakiza ke plus umwana agwamenya umuntu complètement ariko ufite icyuzi icya kabiri cy'umwana nabuze nicyo mbivugaho ariko nk'umuntu nagize ubwoba cyane kuko byaje bisa neza cyane bisa nk'ibirenze ibyo nasengeye nkambwiye se ni gute ushobora kurongora umukobwa wabyaye waje nkajya kugushakira akandi gakobwa kuri eglise kuri mputuye njye kugushakira akandi gakobwa mungana ko ndanamuruta imyaka nkambwira ngo yina atoya ndeka ngenzi kamba nzambara kuri uyu mwana amen ibyo waruvuze je lui ai fait même la proposition yuko umunsi twimahiye ko c'était vendredi tugomba gutwikurira dimanche mwese mwana azasa dimanche kuko umuntu wanjye yaje mu bukwe ndamubwira azagumana na umuntu wanjye bazane dimanche siku nyansubije kiri cya mbere nawe kubwira arambwiye ngo sinkajya hagati ye na corona azambara mu ishuri ku mwana kuko hari devoir umwana yamuhaye kuri uwo mwana amen ibyo by'ubukwe mbimubwira arambwira ngo noneho ngo nawe uzaze ku cyumweru uje gutwikurura umunsi que tu mettras le pied dans cette maison niwo munsi n'umwana agomba kwinjira ngo uragira ngo nteranye n'uriya mwana ati maze azaze ku cyumweru yaramaze kurakara ngo namutwariye nyina ati wapi sinshaka kunteranya n'umwana nuvuga ngo wenda la nuit de noces twaraye muri hoteli ariko le lendemain tutaranata twaciye ku mwana abo bagabo Imana ibarateganyije umuntu ufite umwana bakunda uwo mwana barahari n'uyu munsi ubarebye iyo turi kumwe turi batatu abantu babona sa plus n'uwo mugabo n'ibintu birebire biri online bakunda kubivuganira waravuga ngo umwana afite ADN n'uyu munsi bamwita papa titi donc nta ibyo bintu byo gukomeza umuntu yigira muto yigira chip ngo umwana ngo nzagende ngo umwana ibiki Imana dusenga ni Imana ikomeye nta kugeza uyu munsi ngiye nibuka kuri ya mwana atari uriya mu papa iyo tubivuze cyangwa nko bityo bamuhamagaye mu biganiro kubiganira naho ubundi niyo yakoze iki ndamubwira nti cya cyana cyawe umwana we ibifuti bye nibye ibintu byose nibye nta bafite characteri zimwe sinzi ukuntu nakubwira ukuntu Imana ikora rwose warashaka kuzamujyana gufata ADN none se ubwo reka nkubaze kubera iki wowe uri nka mama w'umwana ari wowe wamutwe ari wowe ugomba kumushyira ku ruhande Imana yamuguhaye irabizi muzarebe muri Bible c'est biblique ibisekuru bya Jésus c'est par Joseph c'est par Joseph c'est pas par Marie donc nimba koko dusenga kandi tukaba twemera ko Imana yacu ikomeye kandi kuri bikomeye icyo cy'umwana ntikanagitekerezeho iyo ubwayo ibibizi kandi irabikora ikabikora neza cyane birenze odora wow bamama rero nukuri mwumve ko Imana irabakunda iradukundira abana abagabo barahari bazakunda abana nukuri niba uhari witinya umwana we mugumeho munambeho uwo mugabo nakubwira ati mujyana ahandi umenya ko atari uwawe igisubizo turagifite hari uwundi uzakubwira ati ngiye mumpereze hariho abantu bakeneye abana hariho abantu bifuza abana hariho abantu Imana yashyize umutima wo gukunda abana nukuri wow ni témoignage nziza cyane kandi yerekana ko Imana koko irahari kandi irabakunda hanyuma tukiri kuri icyo kibazo hari ikindi kibazo nacyo abantu benshi bakunda guhura nacyo cyangwa bibaza hari igihe umama ashobora kugira impungenge akavuga ati se umwana wanjye natakunda uriya mu papa eske nemere natamukunda se bizagenda gute akagira iyo hesitation ariko noneho bidatewe n'umupapa ahubwo noneho afite ikibazo cy'umwana we eske nibi utekereza ko wenda ni ibintu umuntu yafata risk akavuga ati bizaza buhoro buhoro cyangwa hari ikintu yabikoraho wibaza ko byagenda gute nibaza ko hagomba nkuko n'urubundi urugo rw'ibakona communication hagomba kuba communication n'umwana que ce soit muri période utarahura n'uwo muntu mugomba kuba muganira kuri icyo kintu nzongera nshake sibyo muganira kuri uwo mupapa mumuvuga kuko ntabwo agomba kuza nk'ikintu cya surprise kimugwaho agomba kuba nawe yariteguye nkuko nawe uri kwitegura nawe ugomba kumutegura kandi iyo umuntu aje mugomba namwe no kubiganiraho
ese uriya mwana bizagenda gute, ese n'iki dushobora gukora n'iki tudashobora. Icyo kintu c'est très important kukiganiraho cyo kuvuga propos yo ku mwana, noneho n'umwana mukamutegura. Noneho ikindi, il faut pas forcer l'enfant, il faut aller aussi kuri rythme ye. Nk'umwana wanjye yarambajije mbere nk'icyo waruvuze, sura muntu nzamwita gute, ese ushaka kumwita gute, ati reka nzamubaza. Aje nyine aramubaza, sinzakwita gute, ndamwe ese ushaka kunyita gute, ndumva ati nzakwita Tonto. Ati okay, ati ngewe nubwo uzanyita Tonto ndagukunda, uzanyita uko ushaka. Noneho nsamye inda yanjye ya mbere nabyaranye n'uwo mupapa, ngiye kuza kubyara ko nagomba kuza kubyarira inaha, karambwira ko mfite surprise. Ntiyikize ngo umunsi uzabyara ngo nzatamindukira mbere ngo papa we ku giti cye afata izo yenisi. Donc umunsi nabyaye nibwo yamwise papa, ariko ntabwo ntawigeze bimuforsa. Ni ibintu ariko twitwaraga nenge n'umugabo wanjye kugira ngo umwana tumushyire à l'aise, nta bintu byo kumuforsa, nta bintu byo kumushyiraho pression, kuko nawe c'est son histoire, c'est sa vie. Il faut ko nawe mubigendanamo, apana ibintu by'uko surtout communauté yacu y'abanyarwanda niko navuga buri gihe umwana tumushyira ku ruhande. Mais c'est sa vie aussi, c'est son histoire aussi, nawe afite ibikomere. Nk'ubu ngubu muri ibyo byose kubera ko mu kuganira no kubikora ibintu biri clair et net, iyo umugabo wanjye ahari tujya gusura papa w'umwana, tukajyana, kuko ibintu byose byabaye clair. Ari uwo mu papa nawe namuberaga clair, ngiye kwimahia gutyo, ku buryo twese turi à l'aise. Il faut que ibintu biba vraiment clair, biri clair. Ya twakomeza tukabivugaho, biraryoshye cyane n'ukuri. Tuzongera tugutumire dukore partie ya kabiri. Baba c'est vraiment yego nawe tuzamutumira, c'est vraiment très important, c'est très enrichissant. Ibibazo nari mfite nateguye ni ibi ngibi, ariko ndakwibikiye. Nibaza ko namwe muzatubwire ko mwabibyumvise n'ibyo mwifuza ko, niba mwifuza ko tumugarura. Sinzi niba ari ikindi kintu warufite cyo kuvuga. Pour moi c'est clair, je pense que voilà, je pense que tu as été béni parce que tu as entendu. Je pense que voilà, les témoignages qu'on a entendus t'ont fortifié. Et malheureusement, on doit commencer à terminer. Et sache que le Seigneur n'est pas loin de toi. Sache que le Seigneur est avec toi. Sache qu'il ne t'abandonnera pas. Et que cette situation que tu traverses, il y a un but. Comme on l'a dit, il y a vraiment un but derrière. Et persévère. Tiens bon, persévère. Le Seigneur ne te lâchera pas. Et voilà, pour terminer, on va faire une courte prière, si tu veux bien. Data mwami Yesu, ngiye guca bugufi cyane data kuri kano kanya waduhaye ko kuvuga ibyiza ukora, kuvuga imirimo y'amaboko yawe. Data mwami mwiza, turagushimye ko wabanye natwe, tukweretse data n'abazakurikirana kino kiganiro bose. Data mwami mwiza, umuntu wese uri kukumva data mu bibazo bitandukanye ari gucamo, ukuboko kwawe data nk'ukuri Imana ibera hose icyarimwe, kumumanukire, kumukoreho, kumugirire neza. Uri Imana idahinduka, uri Imana igira neza, n'ukuri twarakubonye. None kuri uyu munsi wa none data ukore kuri buri muntu wese data ubabaye, ku mukobwa, ku mama data mwami mwiza uri guca mu bitandukanye, wowe urabizi nk'Imana, iyo mitima yabo turayikuzamuriye papa. N'ukuri ushimwe nk'uko data Pastor Baba abivuze, ibintu umuntu abicamo kugira ngo data biguheshe icyubahiro kubw'impamvu yawe papa. Ushimwe yuko dushobora kumva agahinda k'uwo mubyeyi uyu munsi, ko wabyemeye ngo tubicemo kugira ngo uyu munsi duhamirize gukora kwawe, duhamirize data imbaraga zawe, maze tugire data mwami mwiza wo twabwira ngo nashikame, akomere, atere imbere data, kwegera, atere intambwe imwe, maze nawe umukorere izindi. Data ndagusabye umwuka wamanuka amushoboze guhagarara papa, kugira ngo nawe igihe cye nikigera azabashe guhamiriza data mwami imirimo y'amaboko yawe. Ushimwe kandi umugisha iyi vision data wahaye aba mama, n'ukuri ukomeza ugendane nabo, ukomeza ubakoresha ibyiciro papa, kugira ngo twese hamwe twubake ubwambi bwawe, duheshe icyubahiro izina ryawe twese hamwe, mu izina rya Yesu Kristo dusenze, amen.
Merci beaucoup. Que Dieu vous bénisse. Merci Karine, merci Angélique. Merci. À très bientôt. Merci. Merci. Merci.